Abinyuma reka tubasabe mutuze dusenge. Ni isengesho rikomeye ko tujya gusaba Imana ikintu gikomeye. Mira ko muri iki gitondo wemeye ko umuhigo cyangwa se igitekerezo twagize nk'abana b'abantu uyu munsi gisohoye izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turagushimira ko ari wowe wahimbye ubukwe ugahimba abageni cyangwa se ukabashyiraho. Uyu munsi rero turakwinginze ngo uhagarare hagati yacu igikorwa kigiye kubera ahangaha abari wowe ukiyobora ibyo tubivuga nk'abana b'abantu ariko umwuka wera abari wowe uyobora imirimo yose ibihe byiza tugiye kugirira ahangaha nk'umuryango uwiteka uturinda kirogoya n'imigambi y'umwanzi satani yose ihezwe mu izina rya Yesu. Turakwinginze ngo tuza kugisoza neza uwiteka tuvuze ko tuza kugushimira kandi tuzakomeza tugushimira. Nuko rero bana natwe muri iyi ngano ibiri muhafatirwa nk'amafunguro ibinyobwa n'ibiribwa byose ubyeze kandi ubihumanure mu izina rya nidusoza rero uwiteka ukomeza ubane natwe araba ari buva hano bakomeza izindi ngendo ndetse n'abaguma hano ukomeza ubane natwe kandi turakwinginze uwiteka ko ibyo tugusaba byose ubiduha tutararangiza no kubigusaba tugusabye tukwiyambaje rero mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo amen. Mwahuje ibiganza byanyu tugahe Imana amashimwe akabyaranywe ngaho reka tugukoshe ugize neza urakoze. Mu by'ukuri kubera ko dusanzwe dusabana abageni kandi tukabahana inkwano dusanzwe tuzi igikwiye abakobwa bacu mu byemeza nyirishema rero nakubwiye ni nsanzwe umusore usoretse sinzabira umusore ukuze kuko atari amavuta kandi ntabwo abasoretse kuko atari igiti ahubwo aba ari ibanze kwiga igihe cyo guhabwa umukobwa nawe ugejeje igihe. Nagira ngo rero abahungu bajye bigire hafi mpaguruke mwese muri kubajijisha bose bari muri umwe. Umusore wanjye ni Imanzi akazina k'intore n'ishingiro n'ubise nshema rishengura n'ishingiro w'ibitango bigabiga n'ibigabiro ndetse n'ishingiro wavuruganyije na ntarwara imikokoro. Mugenze rero nyirishema nagira ngo nyemerere wigire hejuru hanyuma uramutse abana bacu baratojwe ntibaramutse bakuru. Haratambuka ndabaga naho data ari ntabwo numva impamvu nica ijisho ntimutanga amashyi n'igihe naryiciye ariko mana ndamubona rero ruhanga ruhanitse ndabona na igituza cy'umunihuro ndababona rwose mpagaragiye kugira ngo akimane n'ishingiro shabashengura akaba ari ibitango bigana ibigabiro abyiriganyije na ntarwara imikokora ni umusore usumba bose akwije igihe ni Imanzi ntakuze kuko atari amavuta ntasobetse kandi kuko atari igiti niyo mpamvu nagira ngo munyemerere ababyeyi beza nabashyikirizaga abahungu bagiye kugira ngo mubaramutse abana b'iwacu bakuru ahubwo abakuru nibo barabaramutse. Kuri umuzungu aragenda buhora ariko uwo murya ntaze kuwimana niko bimeze urabibona bite? Ndabibona bimeze neza cyane ndamubona hariya umusore rwose yegera data indirimbo mperutse kumva uvuga ngo aramwenyura yamwenyura barakingiriza abantu bari haruguru aha turaho neza turakaza neza ishingiro uzi n'ikindi se atamasho undi ndamusubiza atayo ha atamasho ngo ati urakaza neza mu muryango ndaza gusaba
abashinzwe gutanga imyanya Yohani umbe hafi rwose rwose nabo baze kumba hafi kugira ngo rwose bize kugenda neza aho adakamwereka ikintu tugiye gukora kandi muri protocole mukomeza mutufashe reka rero reka badufashe kubayobora hanyuma bajye hariya mu byicaro reka dusabe tubasaba n'amashyi menshi cyane ariko kuri uyu munsi ngira ngo urabona kingiro katera intambwe cyane cyane ko twegera imbere yegeraza nabo dukomeza ayigama ndabona rero ibintu byose ari neza ayi mama umva neza nk'uko inshuti Yohani ngira ngo urabona ko ba nyiri umunsi bateye intambwe kandi ariko amashyi barayasubiramo ayo mashyi muyatange rwose kugira ngo ukomeze kwibonera biri aha abantu bose bakizemo amaso nawe rero ariko bimeze turaza gusaba abafotora barakomeza abafotora ariko ari itangazo rindi dufite iryo tangazo rwose umuryango nyiramaso yereka bike ibindi akirebera wamubonye Ntirenganya Jean de Dieu namubonye atinda k'intore yakwiye ku rugerero akabashingiro uwishema rishengura akaba bigango bigana ibigabiro akaba ubituza bivuruganye ijana ntarwara ibikokora namubonye rwose ni ukuri ni imanzi kandi akwije igihe nagusobanurire nkubwira ko adakoze kuko atari amavuta ndakubwira kandi ngo ntasobetse kubera ko atari igiti ahubwo akwije igihe cyo guhabwa Nibagwire Venelanda niwe nagusabye kandi mubyeyi mwiza wabibonye nawe ubwo wamukoraga gutya wumvise asa n'ufite akabazo gato burya gushaka gukira uburwayi araburata kandi twaturutse kwa Ngiriyo Nsanga tugana kwa Nsanga baganwa ari nayo mpamvu twahizeye umudogiteri mukuru wakongera kuduha akaremangingo kashingira uw'ishema rishengura ngiraho rero nagira ngo munyemerere mubyeyi mwiza maze ubwire abahungu bawe bahamagare Venelanda maze Venelanda nanjye zimuramutse ndetse na Shingiro w'ishema rishengura abonereho kuko ubwo ureba atanezerewe nta kindi buriya kimuzindaza ni urukundo rwa rundi rwatumye Samusoni akurwamo imbaraga rwa rundi rwatumye Ruyitanga urabizi nawe ndetse ari narwo rwa rundi rwatugejeje aha ngaha ndaza kubisobanura neza cyane mubonye ubundi ndimo ndashyugumbwa wivunika Venelanda mwana wa mama wamukuza gukunda yanze guseka umutima w'umugusi urabuze gusa mu kanya araseka ndabyize rero ku bageni bacu biyemeje kubwiye
ariko mana ntiku ibirori watashe itika yego Ni chonde nde ubata tabukwe ariko mana ati hobe hobe ariko abantu muri yakuriye nyuma bambuka mwamushuje ngo hamashi nyuma bambuka ntago mwamushuje ko mutamushuje inaye bigore byareze Mutegereza nyirishema na no kudacyaramba n'umunezero nongeye kugushimira bitaziguye nongeye kugushimira bitagira umupaka kandi mwijeje gukomeza kurangwa n'ibyishimo aha mu muryango wawe akoze umutima rero gasesekara ku munwa nshimishijwe kandi nejejwe n'umukobwa wareze neza n'umukobwa wahawe impanuro ariwe Venelanda namubonye twaramukanyije kuko abana biwanye ni kimwe n'abiwacu ntabwo baramutse abakuru ahubwo abakuru baramutse abato ariko nkabangira wa muhungu wanjye ufite akazi na k'intore shingiro ishema rishengura ukira ibigango bigana ibigabiro ndetse akagira ibituza bizira ibikokora akuruganyije na ntarwara ibikokora ni umusore w'imanzi wari ukwije igihe cyo guhabwa umukobwa abonye Venelanda namubonye yatangiye kutwenga ariko nagira ngo uyu muhungu wawe ndabona abahungu bawe nabo twabuguje uza gukora muri neva ndabona hasigaye icyo bita ngarama ndaza kubikika kandi nizeye yuko mugiye mwiza ntacyo nakuburana nagira ngo rero aba bahungu bawe bakore uburenga ndetse musaba ashishikare yigire hejuru umva Rwagiti umva sha igire juru sha igire juru ntabwo ntabwo nsanga yari ntabwo nsanga maze haye he yego wewe uto bumoshe Urumba tava tembi tuza kabaya nyoho Awa tembi matuja batawa mye Lala hata zonje nzanga tambuna Nihira mongo tura nana mende randa Ayehe, ayehe Iyebe ubi utonga mende randa Pega korari yawa saza mihamashi Mwihamasiwe ayika mana Erega data uje mu ntako arashishikana na bunyaba bahungu bawe matumu bari mu baya taraka nimbere bakumiriye bavuze shiki babujije shiki rushe mari shengura ngo yegere Venelanda no Venelanda nanjye namugumanye naga kubure kure ko data uje sinyaka Ubanze yegere hino tambuka ti aratambuka gituza cy'umunihiro amasi mesi cyane aha atanga rwose nta nkomyi zahabu na diyama byose ni byawe ati mwina umaze ndetse reka ahantu hera Ati, kawanyaho gacha di, kawanyaho gacha. Ati, mbele ni yungu leo kambande. Yeha, reka humbi cha kwanu kajia kuwe rahana. Ati, rahuranza, kuzi la yungu. Ati, rahuranza, kuzi la yungu. Ati, rahuranza, kuzi la yungu. Aramu, haramu.
Thank you.
kubona mbona ababyeyi bameze neza baratambuka buhoro buhoro batambuka gitoro abantu mwihangane mwihangane mu mwihangane mu mwihangane umuganga yarose ari bamushagaye si munsi bamushagaye si munsi leo mwese baratambuka rero abantu mufotore mu kiri gihe barakomeza batambuke abantu mufotore mu kiri gihe dishime inzozi zose batambuke mase gukunda bitagirira mama uje kandi sinabasha kwibanda n'utari wenyine mama baratambuka ababyeyi beza rero kwegera hina nyuma yaho nigiye kubona mbona abakobwa beza mbona amaso meza z'amarayika mbona uruhanga rwuje uburanga mama abantu bafotora batanze inzira kugira ngo n'abandi babone abantu mufotora murekera aho ngaho mujuru nyuma nizere ko mwamaze gufotora murakingiriza wenyuma bari kureba mwamaze gufotora no gufata fotora shora ifoto porotokole dufashe rwose abafotora bayaburutse turaza kubaha umwanya wabo hanyuma nagiye kubona rero haba haruguru ndetse no hirya no hino muduha umwanya dukomeze nk'uko turi nkamwe reka tubasere muduha umwanya dukomeze murakoze cyane ngira ngo ndabona siti ari kumwe na musaza we aramutambutse mwerekeze aho data ari data nawe arageje ubu hanyuma abanza abwire mutembashishi w'umukobwa mwiza muzenza bisabo abanza amubwire ibyaguzwe adahari hanyuma uko byagenze ijya mbere rwagitinywa rwose amashu meza ariko ariko urabona ukuntu umusaza wamete mbashisha amushyize muri porutoshisha uramubonye ko amushyize muri porutoshisha abo bavukanye abo bavandimwe amashu yanyu ni uko azarame reka banyamuryango mbasabe mutuze kugira ngo dusohoze ibyo twahoze tuganira Venelanda rero mukobwa wacu tumaze umwanya tuganira turi ahangaha kandi iyo twaganiraga wowe ntatwaga abari kure arimo aravuga ati rero Venelanda hariya muryango uri hakurya ubona wicaye hariya ni umuryango wagize igitekerezo cyo kuza kugusaba ijambo arimo aravuga ati umuryango nk'uyu wateranye ku manywa y'ihangu nta yindi mpamvu yatumye umuryango uterana ati twagutanze ati niko bigenda na nyagusenge ari ati genda rwose vuba kandi uzabyare hungu na kobwa ariko mana yesu amaso hakurya
hanyuma rero ndangira mbasaba bongera mukiriye imarembo aha ngaha yaha ngira ngo nongeye kubona musore w'icyema atangira kumwenyuramo buhoro ariko anavuga ati nimba ari we ariko ntabwo yashidikaga ndabizi ati banza uwakira umukunzi arakira rwose ati umukunzi wanjye nzajya mwakira mu buryo butatu bungahe butatu ati bya mbere nzakwakira umukunzi mwiza kiragiye baramwenyura mama inshuti ati akira irya mbere nzajya mwakira ugeze marefa ati bya mbere n'iryo mu marembo uramenye umugabo ntahabwo ari nk'umuhungu hasi atije ufata imyaka ufata imyaka ugira imbaraga ukora akazi urumugabo uti ntajya guhahira ubundi si ibyo se irya kabiri rero nzakira tugeze ku meza nyine harabura ibindi harabura rimwe harabura ibindi ni gatatu rwose nzajya mwakira irya gatatu Arona ati atakane jago ha dada Mutuma munamera neza na kokarimo ati gagata tuzaga hakira Aza habana batashizwe kuje Bana bat kugera Uha hada Jawara mwakira yo hano yakira nanjye atashyiramo imiyaga buriya imyaka yawe ikamumunura aramutse afunguye cyane atariko nawe usomaho kuri ati ntabwo kuko urukundo rugenda runyerera ariko aha abitsura ariko aha urukundo ruba aha ngaha reka dukomeze tukiri ku meza dufungura umutahira wacu nawe mu masegonda make cyane yihute iminota nk'itatu ariko ataniburiza ntiyagomeza amakuza rero ndazangira nti yego bituye imanzi rwa mucyo rw'inkende inkwakuze ku rugamba mbese ndahira uraho gahorana amashyo n'amagana gahora n'inzuri n'ibibumbiro nciye imbere yawe nciye imbere yawe gahora wagira inka mu zindi gahora n'amata ku ruhimbi data yantumye ngo nkushyikirize igihuye yambwiye ati harimo umushishiro uzatuma inyambo zanyisha hakabamo umukunde uzatuma abasore banyu bakunda abakobwa bacu mukaguma mukadukwera yiyakira kandi yavuze ko nta mwanzi uzagutera aturutse iwe data rero nkorera mu ruhanga ntacyo bitwaye
Umugore burya nabagira icyo atinya atinya ishyari n'inkoni atinya guharikwa mwamubonye umukobwa wacu ntimuzamuharike muzamurinda inkoni aho kumukubita amashyi mu matama muzamukubita inshyushyu ntimuzamukubita inshyi muzamukubita inshyushyu ayowe murakoze cyane ngira ngo rero mu muryango mugari murabona ko mpagabaniye izo badukoreye ni nziza nazibonye amashemeshe cyane mumfashe maze tuzakire tuti madama zera cyawibabara cyawiringira imana yakurebye tuzaharira umuhanda dushyire magasima tuzaharira umuhanda ebure igira inyuma gakeya ngaho musomesha ni vuba tugende abafotora munyarutse iyi niyo ya nyuma ni abatwaye abandi bajya batubeshya mwebwe na Mwigire rero mutange mwinzira hari. Mutange mwinzira hari. Thank you.
umuntu ufata za telefone ni inyijyana ndayifata ni inyifata ndayitwa avuga wamutumiye muri ubu ukurikireho abantu bambiga mwakugiye
kuti bado shaka ya spirit ubundi birangire bive mu nzira birangara uva mu igero urajyahe urajyahe abasore kugenda abasore bambara ibindi mube mure mudakaye inyuma y'abakene abana Hey!
Thank you.
wajye ugire turamushimye kuko uyu munsi turamushimye kuko usohoje icyo wari waravuze kuri Venelanda ndetse na Jean de Dieu izina ryawe ni hafi icyubahiro urakoze urakarama rero bahonyemerera wirukire kubana natwe muri iyi gahunda mana ukomeze kwiyubahisha no kubanza no gutegeka niko dusenze twizeye mu izina ryawe Yesu amen Rusengero twaberekanaga mureba muhumirize kugira ngo hatagira umuntu ukirutoki hejuru mukamwica ijisho cyangwa se bagatinya kuzakurira ngiye kubara gatanu naba ntawuraboneka ngo ashyire urutoki hejuru turaza kuza gukomeza gahunda ubwo araba nta cyatuma tudasezeranya abana bacu ndabona wubitse mitwe reka mbare Rimwe, kabiri, gatatu, gatanu. Kubera ko mubura amaso babarebe nta kibazo. Wakwigira hano uzahumirize gute wiceceke. Dushobora gukomeza n'izindi gahunda. Hari baho ushobora gukoza ibintu kuva havuyemo. Aho haguyeho n'Imana yavanyeho ibyo gupfa irangije irebaho uwo nguwo ari iruhande rwawe irangije iravuga ngo ntakagufa ko mu magufa yawe ntakako mu mara yawe uretse ko igihe turimo tutarimo cyangwa se turimo aho satani ateramo atimo akenshi usanga ushobora gusezeranya abantu ku magatandatu umwe icyazanye satani ni ugutanya abari babanye abari bahuje barahinduye ibyara akagufa ko mu magufa byahinze akagufa ko mu mara murumva akagufa mu mara karayatobora ntabwo bavuga ngo ndakara ko mu magufa ijambo ry'imana ryo rya imana ni madamu yamuremye mu bitaka irema umudamu imurema mu igufa reka mbabaze cyangwa se mbabwire ko igufa n'ibitaka hakomera iki hakomera igufa Imana ni mu mugabo yamuremye mu mukungu mu bitaka igiye kurema umugore imurema mu igufa urumva byanga bikunda mu buzima busanzwe turi mu ngo zacu hari aho satani ashobora kudutera tugahagurutsa ibibazo n'ibindi bigiye bitandukanye reka mbwire Venelanda ni ukuri waremye mu igufa ariko uzajya ugerageza gukisha make kubera ko umukunzi wawe we yaremwe mu igufa yaremwe mu bitaka iyo habayeho ibibazo birebire ukazamuka nawe akazamuka niho hantu satani abatera akagenda akabaganiriza buri muntu ikamunyuramo hakabaho gufata ibyemezo bitari byiza kandi turi hano turimo twiringa imana ngo imana izaba ari namwe kandi urugo rwanyu imana izabe umugisha Mani zabaye gutera imbere mudamu ahava akagera uwo ari we wese buriya kugira ngo urugo rukomere rugire amatungo rugire amamodoka n'ibindi byose ibyo byose akenshi biva ku mugore buriya mudamu atari uwo kubaka naho wasana miliyoni eshanu ukamubwira ngo akira ujye guhaha ashobora kugenda agahaha kandi koko akazana amahaho awanye na miliyoni eshanu akagenda akaguramo turime akaguramo twatundi bisigaho n'utundi twose akaba yagura n'inyama zuzuye inzu kandi wenda nta na firigo ihari akarabata bombi bakaba umubiri umwe aho niho turagarukiriza nicyo gituma umugore adasiga se na nyina umuntu biragoranye kugira ngo uzongere gusubira hariya twavuye ni nyamirama biragoranye kugira ngo uzongere gusubirayo kuko wari uri gusubirayo utabanje gusaba uruhushya umutware wawe buri kintu icyo ari cyo cyose naho yaba ari ukuvana ujyahe naho yaba ari ukugira gute ugiye kumuhamagara ukamusaba uruhushya ukamubwira ngo nari mfitanye gahunda n'urugo bahamagaye barashaka yabishaka akakubwira ngo genda atabishaka akakubwira ngo uyu munsi ntabwo ujya uzarekera
kandi n'umuforosa guhita ugenda urebera ukihangana icyo nzi ni uko umutware wawe agukunda kandi ugeze kuri ibyo ibyo uzifuza byose azajya abikugurira ndaza kuza kubasaba abafite telefone zabo baze kuza kuzibaha baze kugira ibyo nuko uriya musaza abidukoreye reka tena dushobora gufata aya maturo n'ubundi ntituyakoreshe muzi imana kuko tutube tubikora ni njye ubitekereje kuko numvishe umwuka bifata uyu murimo mwiza mugiye gukora no gutanga amaturo ndifuza ko tuyashyira Imana izabifashe
Nawe arangije kuvuga ko ari we
Azirinda kumubabaza.
azagerageza kuba hafi cya kabiri. Icya gatatu agenera ubuzima bwe. Icya gatatu niba ugiye kujya umenya ubuzima bwe. Ngo azamwubaha cyane, azahora amucira bugufi cyane. Thank you.
Murakoze cyane, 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 mur
Amen. Since my mother Tangare, was so now we should go.
Harimo abavuye mu ntara kugera i Kigali, harimo abavuye hirya no hino kugera i Kigali kuza
kubera igikorwa cy'abana banyu abandi bishimiye kabisa muzahora no murava muzahora no mutima Imana ibarinde mukomeze kugenda na Nyagasani mukomeze kubana nayo aho nari habe icyo magayitse nagistana izina rya Yesu mugenda mahoro murakoze Thank you.